Umugoroba mwiza abakunzi b'amakuru iteganyagihe mugezweho n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda. Ngiye kuyabagezaho nitwa Felix Mucyo. Tugiye kurebera hamwe uko ikirere cy'u Rwanda kiriwe uyu munsi, turebe kugeza bakifashejo, turebe n'iteganyagihe ry'ukwezi gutaha, ukwezi k'ugushyingo. Uyu munsi rero amakuru dukesha gupimira ngo hirya no hino mu gihugu, ndetse n'amashusho yafashwe na radar guhera amasaha mu gitondo, tukaba twagushije imvura amasaha mu gitondo mu mujyi wa Kigali, ndetse no mu turere tw'intara y'Iburasirazuba, karere ka Nyagatare ndetse na Ngoma, ndetse siyomvura mu masaha mu gitondo ikaba yabonetse no mu gice cy'intara y'Amajyaruguru, turere twa Musanze na Gicumbi. Ku masaha rero gicamusi tukaba twagushije imvura mu gice cy'Amajyepfo, ndetse n'igice cy'intara y'Iburengerazuba, igice cy'Amajyepfo. Hateganyijwe n'ubundi rero mu masaha y'ijoro imvura mu gice cy'intara y'Iburengerazuba bw'Amajyepfo. Ejo mu gitondo hateganyijwe kuramuka ibicu biringaniye mu turere tw'intara y'Iburasirazuba, mu gihe mu mujyi wa Kigali ndetse n'uturere two mu ntara y'Iburasirazuba hateganyijwe imvura masaha ya mu gitondo. Akarere ka Rusizi ndetse n'umujyi wa Kigali bikazagira ubushyuhe buri hejuru ku masaha y'ejo mu gitondo ugereranyije n'utundi turere. Harateganywa rero imvura ndetse ikazumvikanamo n'inkuba mu turere twose tw'igihugu ejo ku masaha y'igicamunsi. Uturere rero two mu ntara y'Iburasirazuba ku masaha y'ejo ku gicamunsi tukazagira ubushyuhe buri hejuru. Akarere ka Nyagatare ndetse na Gatsibo bwa dogere Celsius 26°C. Reka turebe rero iteganyagihe ry'ukwezi gutaha, ukwezi k'ugushyingo. Hateganyijwe rero imvura iri hagati ya milimetero 100 ndetse na milimetero 300 mu gihugu hose mu kwezi gutaha. Iyi mvura rero birateganywa ko izaba iri hejuru y'impuzandengo y'imvura isanzwe igwa mu kwezi k'ugushyingo. Ahanini rero ino mvura ikazaterwa no kwiyongera k'ubuhere bw'umwuka ndetse n'isangano ry'imiyaga bizaba byiganje mu karere u Rwanda ruherereyemo. Imvura rero iri hagati ya milimetero 100 ndetse n'ijana na 60 iteganyijwe mu gice cy'intara y'Iburasirazuba, ndetse n'umujyi wa Kigali n'akarere ka Rulindo, ndetse n'uturere two mu ntara y'Amajyepfo, uturere twa Huye ndetse na Gisagara. Mu gihe imvura iri hagati ya milimetero 160 na 210 iteganyijwe mu gice cy'Amajyepfo cy'intara y'Amajyaruguru, ndetse n'uturere twinshi two mu ntara y'Amajyepfo n'igice cy'Iburasirazuba, igice cy'Amajyepfo. Imvura rero iri hagati ya 210 ndetse na 300 ikazaba iteganyijwe mu gice cy'intara y'Iburengerazuba, igice cy'Amajyepfo ndetse na Majyaruguru, mu gice cy'intara y'Amajyaruguru mu bice by'ibirunga hakazaboneka imvura nyinshi. Ku munsi w'ejo izuba rizarasa saa 10:36 ndetse rirenge saa 10:53. Muramukeho, mugire umugoroba mwiza.